se ibyo wanyengeye se urugi se bosi ko bosi nawe nta mikino agira nzi ngo arimo arakina ariko buriya ntabwo uzi ibyo ukoze bosi we ukwezi kwa mbere sinzakukwishyura ukwa kabiri ndetse n'ubu ubu se uranyingiranyije si uko ko nderekeza hera ko nta muntu urimo kwe se arimo yanyuze hehe hakinzira se mucyaramariye iki se mpamagare muco nimbaye na muco nimbaye na mucyo banange ya bose nta kibazo kuba wakinze ahubwo ubu ngubu nsome neza ndebe beride ngo ijana na apu ubu nakize byarangiye si inzoga ndayisubira nayo ra nta kibazo ubu ngubu izi nkweto se ngiye kujya i Kigali tu ubu ndagiye birarangiye kandi ntabwo Kanyana aya ntabwo mbimubwira nawe ntabwo mbimubwira kanigendera shaka kanetse nanigendera ako se ubundi inzoga itangara nta n'intamo n'imwe irimo hasi Kigali we ubundi ni gute waba umaze kugura imodoka ugakomeza kugenda ku kimoto ako nawe naza za kimwe n'inzoga
sabe rega buriya nimvuga akanyana baravuga ngo uyu mugabo aba yize noneho ariko rero biriya ni ukwihemukira tugiye gukora nka butumusini maze mukinyemereho atazavuga ngo ni shefu wabikoze wenyine reka mbanze mvugeho kuri ako kantu kuri abanyeshuri ukuntu tumeze bijya bigoranamo gake ushobora kwanga kumusinyira akagira za ritete bakamwirukana kwiga bikaba birahagaze ariko se igihe twamwihanganiye ko ari kera rero ndumva twazafata umwanya tukabegeranya wowe na Karema noneho tukabaganiriza nyine tukabahamya tukabagira inama mbere y'uko dufata icyo cyemezo cyo kwanga kubasinyira nanjye ndumva ari uko byagenda ariko ibyo bintu ariko umuntu wababara nari ndi ku ruhande rwanyu ariko nanjye mbigumuyeho ntabwo nkiri kumwe nawe uzi impamvu mushyigikiye ibyo twarabivuze kuri assignment yashize kabiri gatatu ntabwo ntabwo ngo nanga imbwa bwacyo turi za rusake siko arizo numva ngo zihora niwo mwanzuro ahubwo reka dutangire ni hatari mwana yesu rusi abisa makuru iraninga imeze nabi sha idisi ntabwo uzi uko ihagaze ahubwo twihuta niwe ntabwo mukora tubabona bo baranisoje uranyibukije mwana wowe tuganaho uraharize nta kibazo niba bidatwara iminota myinshi yes ndagushaka rwose ndagushaka sibyo ase noneho amarido ko ntayo nashyizeho se bosi umunsi namuvumbuye yararakaye yarabimenye ko narakaye none yanguriye rido se ngo twiyongera ese niko byagwa n'ibyago byawe Varisi bimeze bite amakuru se biri biki mbona mwana ko mbona ubundi wowe waragiye he mvuye Kigali ariko ntose ko harimo rido nshyashya mana rido nshyashya ahubwo ntushaka iwo wigende ntose mwebwe ko ntazo yabaguriye ni njye ntiyayiguriye ibaze nayo mpamvu nyine bashyizemo rido nshyashya ese mbwira nyine bimeze bite si uri kubona si ingufuri nshyashya nyine ngo watinze kwishyura bosi ngo wafashe bose urangije wegera mu ndaya ubuse noneho icyumweru kimwe yahita akora ibi ngibi ntose icyumweru kimwe usigaye abamo se noneho abamo se uragira ngo nta yindi nzu yari afite wapi ahubwo n'undi muntu bashyizemo ibintu bya cyakoze yarajyazana n'abayobozi babikuramo bareba cyakoze barabimpaye ngo mbe mbikubikiye igihe uzazira uzaze mbiguhe nose bosi nose telefone nayo narayibuze imana nose mwari natwe twaraguhamagaye turakubura ariko nyine nawe ibaze kugeza utashatse basi n'ahantu utira indi nimero indi telefone ngo udahamagara zakingaho none nzi ko azashyiramo abana none si kuzi ko iyo bubatse amazu baba bashaka amafaranga wa mugabo we urukumva biragenda noneho sinari kuzayamuha cyangwa bikagenda bite nuko rero yashyizemo abandi ahubwo umuntu bamahano ngo azaza umuntu amufatiye ku rugi yakica umuntu umva nguzi icyo nkora amana umva ahubwo ni akazi kawe ngereka mbe nigendere ntibagufata ubusunda nahuye n'ibibazo byinshi ibyo birahoraho ndaga ubuse si ubundi bwo basanze nicaye ku rugi rw'abandi ubundi bavuga ko ndi kuwukora hirya ariko bose ibyo naramurakaje
iza ngaha yose ntamwishyuye sinamuvugishe mubwire uko bimeze nta kuntu atari gushyiramo abandi ese amafaranga 2,000 byonyine nsigaranye ariko ikigo umuntu arakwandika ndabona ko ugiye kunguruka pe si mucyo noneho ariko ndabona ko ngiye gutira mu cy'amafaranga byibuza nebe ko byibuza najya gukodesha sosiyete nk'akazu ka k'ibihumbi 4 kuko ngiye kujya mu nzu y'ibihumbi 4 koko gusa ubwo ko bushe wanjye niho azajya nsanga koko